Turabasuhuje nanone bakunzi ba Onos TV. Uyu ni umwanya w'amakuru tubagezaho. Uwo utarakora subscribe, kora kuri subscribe, hanyuma ukore kunzogera kugira ngo amakuru yacu ajya kugeraho buri munsi. Amakuru tukuzaniye uyu munsi wa none, M23 yakoresheje inama abaturage ba Bukavu babatuma kuri FARDC. Ubwo ni ku munsi w'ejo ku itariki 16 azkwezi kwa kabiri, hari ku cyumweru. Ngira ngo nimba mwarabonye neza cyane ejo ku munsi w'ejo, M23 abaturage barayishimiye cyane. Hari umumama wagaragaye bahobera, ubona yishimye, mbese nyine ubona ko kabisa M23 bakoze akazi kadasanzwe, ndetse bishimiwe n'abaturage kuko barimo kubohora igihugu cyabo. Amakuru tukuzaniye nkuko tubivuze rero, abarwanyi ba AFC M23 mu gitondo cyo kuri iki cyumweru bajyanye ibiganiro n'abaturage b'i Bukavu banenga ubutegetsi bwa Kinshasa bwahaye imbunda abana, bituma bishora mu bikorwa bishobora guhungabanya umutekano. Mu ijwi rya General Bernard Byamungu uyoboye urugambi Bukavu, yasobanuriye abaturage ko ibikorwa bya Perezida Tshisekedi aribyo byatumye baza i Bukavu kugira ngo babahe umutekano usesuye. General Byamungu yatumye abaturage kubwira abasirikare ba FARDC na WAZARENDO bakihishe mu ngo kwigaragaza hakiri kare kugira ngo bashe guhabwa ubufasha, ndetse bareke ibyo bikorwa bibi bishobora guhungabanya umutekano w'igihugu, kuko icyabazanye cyangwa se nk'uko babigaragaje ruguru, bagaragaje yuko icyabazanye no kugira ngo abaturage babone umutekano usesuye, bityo rero igihugu cya Kongo babashe kubaho neza, abaturage babeho neza, umuturage agira ubusugire, umuturage yumva atekanye mu gihugu cye. Amakuru twari tugufite nayo ngayo. Komeza dukurikirane kuri Onos TV. Ciao ciao.